Alright, just this is the Nobles Rwanda TV, online TV, showbiz entertainment. Nk'uko mubimenyereye, akazi ko ni kenshi. Presenter nta wundi, ni umuhungu wanyu, Umwami Tomutoni Kimomo Bigwi. Uyu munsi nkaba ngiye kubaganira, cyangwa se tukaba tugiye kuganira ku rukundo, dore ko ari mwe bafatanya bikorwa cyangwa se abaterankunga bakuru tugira. Like, share, comment and subscribe kugira ngo story zacu zigeze kugeraho gatanu kuri kagenzi kako. Nyamara abantu benshi bazi ko urukundo ari ibintu bisanzwe, ariko urukundo rutandukanye n'uko wowe n'uko njyewe mbitekereza. Urukundo rurakaze, urukundo rutwishemo, urukundo ntushobora gusobanukirwa ibyarwo. Kadutangire n'ikiganiro cyacu ku byerekeye urukundo. Ese ubundi wowe ubona urukundo ari iki? Benshi bazi ko urukundo rutera umunezero, urukundo ari paradizo, urukundo ari ibyishimo. Nyamara si uko bimeze. Mu rukundo habamo n'ibibi byinshi. Ubushakashatsi bwakozwe n'itsinda The Nobles Rwanda rigizwe na Negros Newani ndetse n'Umwami Tony bwemeza ko urukundo, ndavuga uru twitana chéri, chouchou, mami, honey, sweetie n'andi mazina muzi dukoresha mu rukundo, uru rukundo, uru twita urukundo, nirwo rurimbuye isi, dore ko umugabo wakunze tayari uwo nguwo ntaba akibarirwa mu bagabo, aba yabaye ikigwari, nta kintu wamutuma ngo agikore atabajije umugore we, kandi nta kabuza umugore ahita amuhagarika kugira ngo adahura n'ingorane cyangwa se inzitizi. Amafilime menshi abakunze kuyareba cyangwa se abakunze kureba filime z'urukundo zigaragaza abagabo cyangwa se abagore cyangwa se n'iki n'iki, intege nkeya ziba ku muntu wo ukunda. Icyo ni ikintu twese tuzi. Ese kubera iki imbaraga, igitinyiro, ubukaka, muri make wubatse mu gihe kirekire kubera urukundo bisenwa mu gihe gitoya ngo wakunze? Nyamara tugira inshuti nyinshi, ariko kugira ngo ube wazibwira amabanga yawe biragoye, ariko iyo hajemo chéri byose urabimubwira, n'ibyo atakubajije hose urahamwereka naho atagusabye. Nyamara iki ni cyo kiraro cya mbere cyo kuba cyakwerekana ibintu byawe byose by'ibanga, dore ko iyo bagukeneye bagenda bakamukoresha, bakaba bamufatiraho icyuma, byose akabivuga, akabiva imuzi akabigeza imuzingo. Muri make si ukuvuga ko abivuga ari uko mwashwanye gusa cyangwa se ari uko bamufatiyeho icyuma, ariko kubivuga mwashwanye byo biragatsindwa, kuko ajya ku musozi cyangwa se ku karubanda cyangwa se ku ma social media akavuga ibibi byawe, dore ko nta cyiza aba akikubonaho, kandi mbere yarakubwiraga ko usa na marayika. Ese nkibaza, urukundo ni iki? Kubera iki urukundo uko rutangiye rudashobora gusozera uko rwatangiye? Ubundi urukundo ni iki? Mu rukundo habamo ubwana bwinshi, sintukanye, ariko habamo n'ubujiji. Urukundo nicyo kintu kirangira nabi, cyangwa se muri make urukundo ngewe mbona. Rumeze nk'icyungo, iyo kimenetse ubwo tayari kiba cyamenetse, cyangwa se igicuma cyangwa se ikibindi. Barabizi ukuntu ibyo bikoresho mvuze bimeneka nabi ku bagize amahirwe yo kubibona. Cyangwa se igi, ndakeka abantu batazi igi ni bakeya, nyamara igi kuriyora biragoye iyo ryabashije kugwa hasi rikangirika. N'urukundo narwo ni uko, urukundo rurashukana, ukagendera mu marere, ukiyemera cyane, ukiyibagiza abo mwabanye mu bwana. Nyamara urukundo rugutiza imbaraga zikujyana, ariko ntirugutiza izikugarura, dore ko birangira ugarukiye ba bandi wasize. Urugero, hari nk'abagore benshi muzi bahukana, nyamara bakahukanira kwa nyina cyangwa se iwabo cyangwa se ahandi hantu, ariko nta kintu bavuganaga mbere y'uko ashwana n'umukunzi we cyangwa se n'umufasha we. Ariko kubera ko urukundo rwabazambanye, akagaruka hahandi ku vuko, akaza kubateza ibibazo cyangwa se nabo bagafata ku nkomere z'urukundo. Murabizi, ikiremwamuntu gitinya urupfu, ariko kubera iki iyo hajemo urukundo urupfu ruba utuntu utoto cyangwa se rukibera nk'imikino? Muri make, bifatwa nk'ibintu byoroshye iyo byageze mu rukundo. Abantu bariyahura, ngaho abandi ngo bitangiye abandi. Murabizi, hano mu Rwanda naho byaragaragaye cyane muri 2019 ndetse no mu myaka yabanjirije iyi ngiyi tugezemo. Kwiyahura byabaye agatereranzamba, gusa ni ikintu kitari cyiza mu rukundo. Ese ubundi niba ikintu gituma wiyahura, ubundi uba ukijyamo kubera iki? Ariko nta kundi, tugomba gukundana. Ese ubundi urukundo ni iki, ko tuzi ko twirinda ibintu byadutera impanuka, ariko kubera iki urukundo turwirukankira tutitaye ku bibi cyangwa se ku bibi cyane byaruranzwemo kuba tubanjirije? Ubundi mu rukundo, iyo ukunze umuntu biragoye kugira ngo nawe agukunde. Iyo ni inkovu uhorana kandi ukagendana ubuzima bwawe bwose. Ese ubundi niba ukunda umuntu we ntagukunde, ubwo wakwibaza ko urukundo ari iki? Kandi ugomba gukunda ugukunda. Akenshi na kenshi biragoye kugira ngo umugabo cyangwa se umugore utakiba iwabo ko yakwita ku mukunzi we nk'uko yita ku babyeyi be. Nyamara kuvuga ko washatse ntibikuyeho ko ababyeyi bawe nabo bari mu nshingano zawe igihe ufite ikintu cyo wabafasha, dore ko umwana adacuka ku babyeyi. Ariko kubera urukundo, ariko uru rwo ni urukundo rw'ubuyobe, uhita uvuga uti: "Mama, kuba warambyaye warakoze, ariko ubu ngubu mfite umugore, nanjye ndi umugabo, ndubatse." Ukamwihenuraho, ariko bikarangira umugarukiye. Ese ubundi urukundo ni iki? Urukundo rutera agasuzuguro, ubugome ndetse n'ubugambanyi. Murabizi, muri Bibiliya ibikomerezwa twari dufite byara, sinavuga ko byadusebeje, ariko ntago byaje kugenda neza kubera urukundo. Urugero, nk'abo ba Samusoni babateze abagore babo. Urumva muri make urukundo ni iki? Ibaze nk'ubu usanze chéri wawe aryamanye n'inshuti yawe magara, nta kabuza izi nshuti zombi uhita uzihombera umunsi umwe. Muri make, niba urukundo rutera igihombo. Urukundo ni iki? Twiganirire. Abana mu mashuri barirukanwa umunsi ku munsi ngo bakunze, nyamara abakomezanya muri abo birukananwe ni bakeya. Bava ku ishuri, buri wese akikomereza inzira ze, buri wese akajya gutera ibibazo ababyeyi ukwe. Cyangwa se reba umuntu wateye undi inda, ubahuze nyuma biba bigoye. Ni filime utakwifuza kureba kuko iba iteye agahinda, ukibaza uti: "Ese aba bantu bigeze babanaho?" Nyamara bafatanaga agatoki ku kandi, batwenga, baseka, bishimye, ariko iyo hajemo umusaruro w'ibyo babibye baratangira bati: "Ashwida." Ese urukundo ni iki? Urukundo ni iki? Icyo ni ikibazo tukibaza. Niba umugore ashobora kuroga mugenzi we, umugabo nawe akica mugenzi we bapfa ibintu by'inkundo, muri make ubwo wakwibaza: urukundo ni iki? Ubuhemu mu rukundo, ubwicanyi, ubugambanyi birakaze, kandi sinabyita indiri y'ikibi. Urukundo ntabwo warwita indiri y'ikibi, kuko nyamara urukundo ni wo mutwe w'ibyiza. Urumva muri make ugeze aho ngaho biracanze, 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 ariko nta kundi twakwibaza tuti: "Mbese urukundo ni iki?" Ngiyi indwara yagaragaye ariko kwa muganga batagira ikintu bagufasha. Uradwara, ukaremba, ugacika intege, ukajya kwa muganga, ariko nta kintu bagufasha ku bintu bijyanye n'urukundo. Ese iyi ndwara yananiye abaganga yitwa urukundo, wowe uri kumva iki kiganiro wakwibaza: urukundo ni iki? Just like, share, subscribe, comment kugira ngo tugendane gatanu kuri gatanu. Uyu ni umuhungu wanyu, Umwami Tomutoni Kimomo Bigwi Negros Newan. Ciao ciao, bye.